Ubwo Imana yamaga buno butumwa kugira ngo mbutambutse, Imana tujye neza, Imana turengere. Nagiye kwerekwa, mwerekwa mu bice bitandukanye, Imana tujye neza. Nabonye mu bantu batandukanye, mu bagabo, mu bagore, nabonye mbese mu bice bitandukanye, Imana tujye neza, Imana turengere. Iri ngiri mbese iki ngiki murabona, uru ni urupapuro, ariko bigiye gucya mbese nk'uko umuntu yashinga icyapa, nk'uko umuntu yagira icyapa, Imana tujye neza. Nagiye ko ndabona ku buzima bw'abantu benshi hagiye hari ibintu bimeze nk'icyapa gutya, nkabona abantu benshi bambaye imyenda, ariko ku mugongo ugasanga hariho ikintu cy'icyapa gutya. Nkabona ku mazu menshi, nagiye ko mbona amazu atandukanye hari ibintu by'icyapa gutya. Mbaza Imana ngo: "Mbese Imana yanjye, roto pere bose contre bobo, ngo mbese biriya bishatse gusobanura iki?" Imana irambwira ngo Yes, reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza aho muherereye hose, impande zitandukanye zigize iyi si dutuyemo. Njye nitwa Ben, iyi ni Savana TV Show. Nkwaye ikaze, uze kunyemerera nkwibutse gukora subscribe kuri utarigeze ubikora, kugira ngo tujye turushaho kubana umunsi ku munsi. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana, niwe tugiye kubana mu mwanya wo kumva ubutumwa Imana ishaka ko wumva. Uranyemerera tumwakire, tumuhe ikaze. Uwo mubonye ari ubwa mbere aza kutubwira amazina kugira ngo tuze kubana twese tuziranye. Tubahe ikaze, mwene data. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Ndibyere Celestine Kavuzandoro. Ndashima Yesu. Amen. Umeze ute? Uwiteka araturinze, umubiri n'ubugingo birarinzwe. Yego, Imana ishimwe. Amen. Ndizera ko n'abadukurikiye bameze neza, ariko abatameze neza, pole sana, mwihangane, Yesu arahari, araza kubigenza neza. Reka twakire mwene data, turagize Imana kugira ngo noneho twinjire mu mwanya wo kumva ubutumwa dutekanye. Urakoze Mwami Imana yera, urera, urahambara, urakiranuka, urakiza, izina ryawe icyubahiro. Nyemera murengezi wanjye data, turengere, tugote, turwane, udutabare. Ineza yawe, imbaraga zawe zibe kuri twebwe. Mana, muri uyu murimo unyobore, ntaba ari jye, ahubwo ibyo ushima ari byo ushaka bibe ari byo biba. Ni mu izina rya Yesu mbisabye, amen. Imana amahoro ihimbazwe, ishyirwe hejuru. Nongeye kubaramutsa mwese abakunda ijambo ry'Uwiteka Imana. Ndavuze ngo amahoro y'Imana abane namwe mwese, abari kuri, abari hafi, kuko mbere na mbere biri atubwira ngo hariho jambo, ka jambo ahoranye n'Imana muri byose, nta na kimwe kitaremwe nawe. Uwiteka ahabwe icyubahiro. Reka rero dusome ijambo ry'Uwiteka Imana dusanga mu Bami ba Kabiri, ibice byaho 4, umurongo waho wa mbere. Imana mu ijuru tugire neza, ibane natwe. Reka mukozi Imana dusomere. Yego, kanange ngabane umugisha. Muranyemerera dusome mu izina rya Yesu Kristo, Abami ba Kabiri, igitabo cya kabiri cy'Abami. Ibice 4, umurongo wa mbere. Umurongo wa mbere handitswe ngo: "Bukeye umugore umwe mu bagore b'abahanuzi asanga Elisa, aramutakambira ati: 'Umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye, kandi uzi ko uwo mugaragu wawe yubahaga Uwiteka. None umwishyuza araje, arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagire imbata ze.'" Amen. Imana mu ijuru iguhe umugisha, mwene data, urakoze cyane. Ni ukuri, kandi nugera mu gihugu cyo mu ijuru bazaguha imbere y'umurimo mwiza ukora. Amen. Kandi ngo ubikora abikunze azagororerwa. Rero ni ijambo ry'Uwiteka Imana tumaze gusoma ngo igihe kimwe, aleluya, umugaragu w'Imana agira ishyaka ry'ibyiza, umugaragu w'Imana agira ishyaka ry'ibyiza, bigezaho naho ajyamo amadeni, ngo ariko igihe kiza kugera ngo ava mu mubiri arapfa, apfa arimo ideni. Imana tujye neza. Ngo amaze gupfa, apfa asize umugore, asiga n'abana, ariko nubwo yari arimo ideni, abo yarabereyemo ideni ntabwo bagira impuhwe. Uriya mupfakazi ntabwo bagira impuhwe imfubyi yarasize, kuko uyu mwishyuza nta mpuhwe yari afite. Uyu mwishyuza ntabwo yumva impamvu. Imana tujye neza. Uyu mwishyuza ntabwo yumva impamvu, ngo ariko igihe kiza kugera, Imana tujye neza, ubwo umwishyuza arahageze, ahubwo ngo: "Rero ndagusabye, ugomba kunyishyura, ukanyishyura, ukanyishyura. Umugabo wawe atarapfa yarandimo idene, none nyishyura." Imana tujye neza. Nyishyura, nyishyura. Umugore ashaka ubwishyu birabura, aguza inshuti biranga, aguza abavandimwe biranga, asaba ubufasha biranga. Hari igihe bijya byanga. Hari igihe bijya byanga, ukagira iburyo bikanga, ibumoso bikanga, hirya no hino bikanga, ibyo wageragezaga gukora byose biranga. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana mu ijuru bane natwe, Imana tujye neza. Ariko ntarakomeza iri jambo, ndagira ngo mbanze nambutse message gatoya aho Imana yanyeretse. Imana tujye neza. Ubwo Imana namaga buno butumwa kugira ngo mbutambutse, Imana tujye neza, Imana turengere. Nagiye kwerekwa, mwerekwa mu bice bitandukanye. Imana tujye neza. Nabonye mu bantu batandukanye, mu bagabo, mu bagore, nabonye mbese mu bice bitandukanye. Imana tujye neza, Imana turengere. Iri ngiri, mbese iki ngiki murabona, uru ni urupapuro, ariko bigiye gucya mbese nk'uko umuntu yashinga icyapa, nk'uko umuntu yagira icyapa. Imana tujye neza. Nagiye ko ndabona ku buzima bw'abantu benshi hagiye hari ibintu bimeze nk'icyapa gutya, nkabona abantu benshi bambaye imyenda, ariko ku mugongo ugasanga hariho ikintu cy'icyapa gutya. Nkabona ku mazu menshi, nagiye ko mbona amazu atandukanye hari ibintu by'icyapa gutya. Mbaza Imana ngo: "Mbese Imana yanjye, roto pele bose contre bobo, ngo mbese biriya bishatse gusobanura iki?" Imana irambwira ngo reboze contre bobo, kiriya ni icyapa, reboze contre bobo, ngo ni amatangazo abademoni bagiye bamanika ku bantu. Abantu benshi bari kugendana amatangazo. Imana tujye neza. Ugasanga abantu baragendana amatangazo. Hari amatangazo abantu bagendana batarayashyizweho n'Uwiteka Imana. Hari amatangazo y'amadeni, hari amatangazo y'uburwayi, hari amatangazo y'igisuzuguriro. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana ibane natwe, Imana tujye neza. Nabonaga ku mazu nanone hamwe nkabona ibyapa bimeze gutya, nkabwirwa ngo ni amatangazo azacamunara. Uwiteka atujye neza, atuganze, Imana iturengere. Haleluya, haleluya. Ndakubwira ngo iri tangazo usibye Imana yari kuvanaho, iri tangazo usibye Imana yari gukiza, nta mwana w'umuntu yari kuvanaho. Uwiteka tujye neza, Uwiteka tuneshereze, Uwiteka tabare rodo bi kontrebo. Iri tangazo nta wundi warikiza umwana w'umuntu, nta wundi warigukiza. Imana tujye neza, Imana ibane natwe, Imana tujye neza. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana tujye neza. Abantu benshi bagendana amatangazo. Harimo abantu benshi Satani amanitse amatangazo ku buzima bwabo, abantu benshi bakagenda ariko Satani yamanitse amatangazo, ukumva ijwi rikubwira ngo urapfuye, urasebye. Imana tujye neza, Imana imwijira ibane natwe, Imana tujye neza, Imana ibiturengere. Nagiye kubona nkabona abantu benshi nanone ubutunzi bwabo, bitewe n'ibibazo barimo, Satani yamanitse amatangazo ya za cyamunara, ibyo biri mu cyamunara, ubuzima bwabo bumeze nk'uburi mu cyamunara bitewe n'amatangazo abademoni bamanitse. Imana tujye neza, Imana iturengere. Hari igihe umuntu agira ikibazo, ukagira ikibazo ukagerageza kugisha, Imana tujye neza, ariko wagerageza kugisha, bitewe n'uko byarenze ibyo mu ibanga byabaye ku mugaragaro. Muri make ugendana amatangazo. Harimo abantu ubuzima bwabo bagendana amatangazo. Imana tujye neza, Imana turengere. Iyo ufite iri tangazo, niyo uri mu bandi, Imana tujye neza, uri mu bandi baranezerwa nawe ukanezerwa, ariko wamara kwicara rya tangazo ukumva ijwi rikubwira ngo nubwo uri guseka, ariko mu kanya urabona ishyano, mu kanya uraza guhura n'impamvu. Imana tujye neza, Imana turengere. Ijambo ry'Uwiteka Imana ariko nibivuga neza muri Esaya, aleluya, aleluya, ngumva yewe urengana we topele bosha kontrebo, umva yewe urengana, yewe urengana we ugasinda utanyoye, umva yewe urengana ugasinda utanyoye. Imana tujye neza. Hari igihe umuntu amera nk'umusinzi, akamera nk'umusinzi. Imana tujye neza. Ikibazo cyageze gifata umugore witwa Hana, yaramaze igihe kinini kubera urubyaro yararubuze, ngo ariko agiye gusenga, umugabo witwa Eli akimubona haravuga ngo: "Kuki nawe ubaye umwe mu basinzi, ubaye umwe mu mugore w'abapfapfa?" Ntabwo yanywaga inzoga, ariko bitewe n'ikibazo yagaragaragaho ubusinzi. Imana tujye neza. Harimo abantu, haleluya, hari ikibazo cyiza kikagukubita ukamera nk'uwasinze nyamara utanyweye. Imana tujye neza, Imana iturengere, Imana turwane, Imana ibane natwe. Ngumva yewe urengane we ugasinda utanyweye, ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga, uyu munsi none nkwasa igikombe cy'ibidandabiranye. Repose contre bobo zope contre bobo. None ubwo aya matangazo yari ameze gutya, ubwo nabonaga bayafite gutya, nabonaga abantu bagendana amatangazo gutya. Imana tugeneze, Imana iturengere, haleluya. Kubwo gusenga hari abantu Imana imanuye amatangazo. Hari amatangazo abademoni bamanitse ku bantu, ariko hari imaze kumanura amatangazo. Imana imanura itangazo, Imana imanura amatangazo. Mbibutse ko itegeko rikurwaho n'irindi matugeneze, ibwirizwa rikurwaho n'irindi matugeneze, amagambo akurwaho n'ijambo, igisuzuguro gikurwaho n'icyubahiro, indwara ikizwa n'imiti matugeneze. Rebose konterebo zepibu, ubugumba ikinyuranyo cyabyo ni ukubyara topere boze kotebo. Ariko Uwiteka Nyiringabo reboze kotebo arambwiye ngo itangazo naryo rikurwaho n'irindi tangazo, itangazo rikurwaho n'irindi tangazo. Ndabona hari abana abadayimoni bamanikiye amatangazo, ariko Uwiteka amanuye aya matangazo, amanuye aya matangazo. Imana yongeye kumanika itangazo ryayo ku buzima bwawe. Hari amatangazo Imana imanuye, hari amatangazo Imana imanuye. Reka mbwire rebose contre bobo, rebose contre bobo, imatugereza rebo. Baravuga ngo niko wa mugabo utuye hariya, rebose contre bobo, wa wundi hahandi, rebose contre bobo, bahora barwaye, ariko iryo ni itangazo dopi contre bobo, rebose contre bobo. Nagiye kubona nkabona amazu menshi, amazu, none nkabona agiye ashinzeho ibyapa, nkavuga ngo mbese Mana, ni ibyapa by'uko bari kuyakodesha cyangwa ari kugurishwa? Ariko nitegereje mbona hamanitseho amatangazo ya za cyamunara. Ndabwirwa ngo hari ibintu by'abantu benshi Satani yashyize mu cyamunara, ariko Imana ije kumanura amatangazo, Imana ikaha itangazo ryayo. Izina ry'Imana mu ijuru rihabwa icyubahiro. Repose contre bobo. Nabonye abantu benshi bariraga, mbona hari amatangazo amanutse, mbona Imana imanitse itangazo ryayo. Repose contre bobo, reboze kutebo. Ndabwira uyu mwana w'umukobwa yaranzwe, yanzwe n'imiryango, rebo n'imfubyi, ariko hantu yagiye kuba yarahuritse, yahuye n'ibigeragezo bitewe n'igisuzuguro n'ikibazo ugendana, ariko Uwiteka amana amatangazo, Uwiteka amanitse itangazo ry'igitangaza no kuboka ku buzima bwawe. Rebose contre bobo. Uwiteka mama Uwiteka hari umuma Imana imanuyeho itangazo, amatangazo yo kwitwa ingumba, Imana itanze urubyaro. Rebose contre bobo. Hari abantu Imana imanuyeho rebose contre bobo, itanga amatangazo. Rebose contre rebo shanimo, rebose contre bobo. Imana tujye neza. Mbese ubuzima bwabo bushingiye ku bw'abandi, bumva babaho ko babeshejweho n'abandi, ariko Imana imanuye amatangazo, Imana itanze ikinyuranye, iremye imibereho mu izina Yesu Kristo wa Nazareti. Rebose contre bobo. Reka mbwire uyu muntu repikonshete bo reterebo, Witeka rebose kote bobo, afite uyu muntu afite intimba, afite umubabaro depikoterebo rebose kote kubw'idene rimuteye ubwoba, ariko Uwiteka ni Imana ijya yishyura idene, ikishyura idene. Uwiteka imanuye no kumanura amatangazo, Uwiteka amarisi iryo tangazo, kuko Uwiteka arakurengeye. Rebose contre rebobo. Ndabwira uyu muntu nanone rebo tope rebose contre bobo hedebo, urambara ukaberwa, sedebikotebo, uraberwa ukaberwa, ndetse wakubona ubona ugenda mu muhanda umeze nk'uwanezerewe, ariko ufite igikomere ku mutima utabasha kuvugira imbere y'abantu. Umunsi umwe hambere Imana yantumye ahantu, intuma ahantu sindi bubabwire hariho, kuko nagira umugisha ku Uwiteka. Imana ijya intuma, yabanje kuntuma umuntu ahantu yari intumye simavuga, ariko ni ahantu hari hakomeye, kuko mu isi haba hakomeye hakaba n'aboroheje, haba abakire hakaba abakene, haba abatize hakaba n'abatarize. Uwiteka ahimbazwe, mashimwe cyane. Imana intuma yo rero, maze ndinangira, ngira ubwoba, kuko naravanze kuvuga ngo navangiwe, kuko ubonye ahantu hakomeye cyane Imana ikakubwira ko bafite ibibazo byenda kubahitana, mbese umuntu yenda kwiyahura, wumvaga ko bitashoboka. Ariko byanze, hashize igihe ndemera njyayo, maze kugira ubutumwa ndabumuha, maze kumuha araturika ararira. Amaze kurira ndangije ndavuga ngo cyakoze umbabarire, kuko Imana imaze iminsi kuntumaho, ariko nari naranze ngo Imana yarambwiraga ngo ufite ikibazo, ariko nareba ukuntu umeze, Imana tujye neza, nkava ngo ntabwo naza kubikubwira. Arangije arambwira ngo umva nkubwire mukozi w'Imana, umva nkubwire pastor deni, ariko. Ikura n'igisuzuguriro cy'ubukene, ikura igisuzuguriro cy'ubukene, ikuraho igisuzuguriro cyose. Haleluya, haleluya. Icyo nkundira Imana, ikemura ikibazo. Imana yubike imigambi incakura. Imana inaniza imigambi incakura ku buzima bwawe, itatanye, inaniza imigambi icakura. Ubona Imana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Ariko birashoboka, nk'uko nakubwiye, wakwifuza gusengana nanjye, nimero zanjye ni 0786946482. Reka dusenga Imana. Uri Imana nziza, Imana amahoro, ugira neza, urera, urashoboye, urakiranuka, urakiza. Izina ryawe ntuhabwe icyubahiro. Nyuma murengezi wanjye, Data, tugire neza, turenge, tugote. Mana, turwanirire bo kutuneshereza, ubane natwe, habwe icyubahiro, uhimbazwe. Mwami Imana, shimwa, kuko hari amatangazo, hari amatangazo manuye, hari amatangazo manuye, hari amatangazo manuye, hari amatangazo manuye. Urangije uzamuraho itangazo ryawe. Urakoze, ni mu izina rya Yesu mbisabye, amen.